Zana uwo mwana. Akira umwana wawe. Umwana nta kibazo yabona nacyo se muga? Nta kibazo kandi ari Urashaka. Urabona ko ari akana keza gusa. Akana rwose kari barakazinze imyaka 8 mu nda. Ni ubwa mbere umubonye? Oya, ni ubwa kabiri, ariko yari yambwiye ko azaza kumpigura. Ubwo rero nubwo niyo mpamvu buriya yakazanye. Mama Louis, nawe Ni icyo mwe muzishyira hirya se mu mbere. Impamvu nishimye cyane nkabiterura Eh. kuba nkuzanira umwana watumye mubyara neza, n'ibi ngibi nzana ibi ni bikeya n'ibindi. Icara aho ngaho rero, noneho tuzihe ubuhoro, tuzihe ubuhoro rwose. Kuziha ubuhoro. Wamfasha niyo yindi ukakazana. Babyeyi, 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 babyeyi. Nterura kwandi ukanzanire. Nguyu mama Louise aje ku gicumbi. Babyeyi, babyeyi. Ubu ni bwa buki wanzaniye. Mama Louise aje ku gicumbi rwose, babyeyi. Nta kintu uri kubona, nta kintu uri kubona, nta kintu uri kubona. Uri kubona iki? Uri kubona Solange? Iyi foto urayizi? Irebe neza. Mana yanjye we! Uramuzi? Ntabwo nari nzi ko ari umugore wongerageje gutya we, yewe! Namubonye, namubonye. Murakoze cyane, nitwa Mama Louise. Yego, mwaje kunsura mbereka umwana abyaye. Imyaka 8 nari maze inda yarampezeho, muganga aramvura, muza mumbaza ati: "Se byagenze bite?" Ndabasobanurira, ariko icyo nababwiye ati: "Umuganga wamvuye ntabwo ari umupfumu, ni umuganga." Mbabwira yuko murambaza ati: "Se atuye he?" Ndahabarangira. Bigeze ubu ngubu muragarutse muje kundeba. Nababwiye ko nzamuhigura kubera ko yamvuye nkaba mfite umwana muzima. Niyo mpamvu rero ibibona biteretse aha ngaha, nibyo naje kumuyigurisha mushimira ku byiza yankoreye. Nari nahize iyo ujya gutura, iyo ujya guhigura umuntu, uhigura ibyo uhigura byawe, ariko n'ibigaragarira abantu no kumushimira. Abashyitsi bazamusura azabaha cyangwa se mwabona nashyize aha ngaha, yari yantumye n'akadobo karimo ubuki bwa kinyarwanda, nubwo namuzaniye kugira ngo nshyikirize ibyo yantumye. Ubu ni ubuki bw'Ikinyarwanda, iyi ni akayoga, ni inzoga uyibona, n'iyi ni inzoga. Ni amafaranga yanciye gusa, yaravuze ngo: "Nushima ibyo nagukoreye uzampigura." Bivuze ngo nyuma y'imyaka 8 utarabyaraga ukaba warabyaye, ubu tuvugana umwana ameze neza, nta kibazo? Nta kibazo rwose, nari muzaniye ngo nawe amufateho abone ko rwose yankoreye neza cyane. Mama se nawe ko tumusanze hano? Ni uwaje amerekeje, nawe yabibwirira. Amakuru ni meza. Reka ndagufatira, nta kibazo. Amakuru ni meza. Nange nitwa Ndacyayisenga, nkaba naherekeje uyu mumama yaje gushimira umumama wamuvuye, yaje guhigura, nkaba namuherekeje. Yaje gushima mama wamuvuye? Umuvuzi wamuvuye, nkaba namuherekeje, akaba yaje guhigura umuhigo yahise. Wari usanzwe uziranye n'uyu mumama? Ni inshuti yanjye, turaziranye. None kuri ibyo byose, kuba muganga yaramuvuye, yari amaze imyaka 8 atabyara, akaba yarabyaye, umwana akaba ameze neza, urabona ko ari n'akana gashimishije, keza cyane, kari no kwiga kuvuga, wowe wabyakiriye gute? Kuba yari amaze igihe atabyara, ariko ubu ngubu bakaba baramuvuye, umwana akaba ameze neza, yaravutse. Nabyakiriye neza kandi nshima Imana. Uwo ari we wese waba ufite icyo kibazo yagana uyu muganga, kubera ko akora igikorwa kizima. Wowe warabyaye? Nanjye narabyaye. Wowe ntabwo byigeze bikubaho? Njye ntabwo byambayeho. Okay. Uyu mwana kuva yavuka yarazabonana n'uwo muganga? Ntabwo yari yakamurebyeho ngo amurebe neza, ariko numvaga yamureba akishima umwana yatumye mbyara ugaragara gutya. Niyo mpamvu nanjye nari mbifashe mu bwo nsanze ngo ari kuvura undi murwayi. Mwamuhamagarira akaza, nkamwereka ibyo yakoze ko ari byiza, nkataha. Urumva ari iki gifite cyo kumubwira kimara? Nkimubona ni ibintu biba byandenze kubera umunezero mfite, biba byarandenze. Niyo mpamvu nanjye mbona mbwira abantu ati mumerekeze mbereke uwankijije iyi nda. Imyaka 8 ni myinshi. Kuri iki twumva niba tubasha kumubona, abakunzi ba Dream TV, bagasobanukirwa n'ibintu byose uko bikomeza kugenda 5 kuri 5. Muganga, muraho neza? Twari tubagendereye. Tukivura gato, reka turi kumwe n'umurwayi hano, reka tumuhe umuti asohoke. Mutubwire muri bande se ko muje mudutunga? Turi abanyamakuru. Abanyamakuru mwazanye nande? Hari umubyeyi wari warabuze urubyaro, bivuga ko avuye akabona urubyaro, yaraje ngo kugushima, twagira tubagire turebe. Mwazanye muri kumwe? Yego. Noneho mureka mpereze uyu mukobwa umuti nari murangirije, noneho asohoke mubone bahe karibu. Okay. Abakunzi ba Dream TV, ni ugukomeza gukurikirana mbere kuba dusanze akirimo kuvura undi muntu, kureba kugira ngo tuze gukurikirana tumenye amakuru yose uko ari buze kuba agenda 5 kuri 5. Noneho mwakwicara. Njyewe nari nze kwivuza inyatsi, nakoraga bikanga, bari bandangiye yuko aha ngaha ngo bavura cyane, ubwo ngubwo nibyo nari najemo. Si inyatsi baho? Yego. Wari ufite inyatsi yo gucuruza? Yo gucuruza bikanga. Ubu ngubu se ujyanye icyizere cy'uko bigiye gukunda? Yego. Wari ubimara igihe kingana iki se? Wari ukimara igihe kingana iki? Ego, nari maze igihe kirekire cyane, nk'imyaka nk'itatu nacuruza. Cyakubwiye ko ufite inyatsi? Ndacuruza bikanga. Ukajya ku iseta bukira nta kintu? Yego. Abandi tubangikanye bagacuruza bikemera, ariko njyewe bikanga. Guhomba bisanzwe n'ibibaho, guhita ubyita inyatsi biba byaje gute? Hari igihe wenda hari nyine uba uri kumwe n'abandi ahantu ku iseta, abandi bakabona abakiriya, weho ukababura, uri kumva ko bari harimo ikibazo. Uwakurangiye rero avuriwe hano? Yego. Cyangwa ni inkuru mbarirano ku Oya. baravura? Njyewe wambwiye yari afite amakuru afatika neza yuko yavuriwe ahangaha agakira. Sawa, urakoze cyane. Twamureka hanyuma twinjira tukavugana na muganga wakoze cyane. Ni karibu. Muganga, kano gatebe umuntu akicara. Aho ngaho haricara umurwayi. Uwo Umurwayi yakinjira nawe. Wiza naze noneho uje gushimira. Wakinjira nawe. Ariko umugabo yari amaze imyaka 8 atabyara. Wabwira Niba ari mama mama Rwiza niwe akinjira. Niba ari we yari amaze imyaka 8, niwe baramuzingiyeho inda. Mama Rwiza aho. Muraho neza muganga? Zana uwo mwana. Akira umwana wawe. Umwana nta kibazo yahura nacyo se muganga? Nta kibazo kandi ari Uraho ushaka. Urabona ko ari akana keza gusa. Akana rwose kari barakazinze imyaka 8 mu nda. Ni ubwa mbere umubonye? Oya, ni ubwa kabiri, ariko yari yambwiye ko azaza kumpigura. Ubwo rero nubwo niyo mpamvu buriya yakazanye. Mama Rwiza nawe Nicyo mwe muzishyira hirya se mu mbere. Impamvu nishimye cyane mbiterura Eh. kuba nkuzanira umwana watumye mubyara neza, n'ibi ngibi nzana ibi ni bikeya n'ibindi. Icara aho nzaza. ngaho rero, noneho tuzihe ubuhoro, tuzihe ubuhoro rwose. Kuziha ubuhoro. Wamfasha niyo yindi ukakazana Babyeyi, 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 babyeyi. Nterura kwandi ukanzanire. Nguyu mama Louise aje ku gicumbi. Babyeyi, babyeyi. Merekeje. Ubu ni bwa buki wanzaniye. Mama Louise aje ku gicumbi rwose, babyeyi. Oh. Ineza na ibintu wankoreye ntabwo nabyibagirwa. Ababyeyi basomeho. Icyo ubanje gusuka mu gacupa. Ababyeyi kugira ngo nabo basomeho. Bashyira ngo Urabanywesheje ababyeyi buriya. Ababyeyi nibo bampa imbaraga. Somaho mama Louise. Nase. Nanywa akantu. Someho se. Agasoma hano murokora, ariko yakiye byakunze. Mama Louise. Karame. Twaherukanye uvuga ko uzaza kumpigura, urakoze cyane, ariko hano harimo nabonye mwazanye mwaka mushoboye, ntabwo wava hano ku gicumbi udasomye. Somaho. Murakoze cyane. Oya. Oya, oya. Ntabwo asangira n'abakurambere. Barabibujije. Eh, None muga, ubyakira gute iyo uhuye n'abantu bafite ikibazo, ndetse kandi aho mutandukaniye ikibazo kigakemuka, bakaza kuguhigura, bakaza no kugushimira? Ni iby'agaciro, biranshimisha cyane. N'ubu ngubu mfite. Abantu bari banyohereje amadolari 700 bari muri Amerika, ko ngiye mvura online. Ah, urayaryoha. Ntabwo ari ngombwa ngo umuntu aze hano. Iyo umuhaye ifoto, yohereza ifoto yawe, ukambwira n'ikibazo ufite, noneho nkifashisha amahembe yanjye nkashika, nkareba ikibazo ufite, nkareba niba cyakemuka cyangwa kitakemuka, nkakubwira ukajya kwivuza kwa muganga. Aya madolari. Ubusanzwe mu zindi ndwara wenda uvura, nyuma y'uko hari uwo dukubitanye nawe asohoka avuga ati yaraje gukurikirana ikibazo cye cy'inyatsi, ariko mama Louise urumva ko yari amaze imyaka 8, ubu ngubu akaba yarabyaye, bari baramuzirikiye ku nda. Mu zindi ndwara noneho mugerageza kuba muvura ni nk'izihe, tube twanabareka mukomeze akazi kanyu natwe Tuvura tukomeze- indwara nyinshi zitandukanye, imigereko, ibintu bya bintu by'ibihuhirano Imigereko baroga n'ibijyanye abantu. n'iki ubwo? Ni ibirozi bahuhira bataguhaye ibiryo, batagize ute, bakabiguha abantu. Tukavura inyatsi. Inyatsi, abantu babuze akazi, abantu babuze bacuruza ntibigende, abakora ku mafaranga akagenda bakabiga inzira yanyuzemo, ibyo byose turebaho. Ubundi tukavura, tugakuraho ubugumba. Iyo tubonye byanze, ujya kwa muganga bakareba niba nta kindi kibazo wagize. Ibijyanye n'amafaranga byo? Bijyanye n'amafaranga, Ntabwo uraza hano muhenda ukaduha ko mwumvishe agafuragiro. ku madolari 700. Amadolari 700 ni umufaranga bari kumpigura, kimwe ko ashobora no kumpigura na miliyoni 2 cyangwa 3 akurikije igikorwa namukoreye. Iyo gahunda cyangwa se ubu buvuzi wabwisanzemo ryari? Cyane ko Ubuvuzi abenshi bumazemo bavuga ko igihe. babiragwa Nakoranaga na mukecuru, ubu na mukecuru ararembye cyane. N'ababyeyi banjye nibo babinsigiye kugira ngo nkomeze nkurikirane Umukecuru arwaye iki? abarwayi hano ku isi. Ni ubunaniro, arakuze cyane. Nagira ngo wamuvura nawe Ubushize agakomeza akabaho. abanyamakuru bamusuye ariko adashoboye kuvuga, ananiwe, ariko ni igifatanya nawe cyane ko batazi no gukoresha WhatsApp, kandi mvura abantu ku isi yose muri diaspora, nkurikirana nabo online. Ubwo rero urumva mukecuru ntiyabishobora. Nagira ngo ntabwo Baramvura. musaza. Turasaza, turi abantu nk'abandi, turi abantu nk'abandi. Icyo tuba Izo mbaraga icyo tuba zanyu dushoboye zishobora kongeraho ni iminsi. izo mbaraga, nizo puissance zo kuba twashobora kuvura umuntu nk'uko na dogiteri apfa. None se dogiteri ntapfa? None muga, hariya ndahabona yazanye yego ibyo kunywa, ariko yazanye n'akadobo. Kano kadobo karimo ubuki bwa kinyarwanda, ni naramugaye atazanzanira ubuki bwa Ubwo kinyarwanda. buvuze iki ubwo? Ubwo nubwo kugira ngo n'abasaza tubahe ku gicumbi baboneho ko yabishimiye. None ibi bisorori ndimo kubona? Iri sorori rero, mama Louise namubwiye ko nzamushyikira umuntu wamuroze, kuko namubwiye ati nzamugushikira ariko uje kumpigura. Ndagira ngo kano kanya mbikore mureba. Ibyo ugiye gukora. Mbikore mureba rwose. Mama Louise, ihangane wegere hino, nkwereke. Muzagire namwe ibyo muzajya mutangariza abandi. None twe turi hano nta ngaruka biri? Oya, nta ngaruka. Tega amaboko hano, mama Louise. Tega amaboko, karaba, karaba ibiganza byawe byombi. Afate neza atangirira ku gikombe rwose kandi Buriya ni ibiki muhaye akarabyo? Na umuti tugiye gushika buriya, turebe uriya muntu wamukoreye biriya bintu. Ibyo bintu mbabarire ntubivuze. Dukoresha imbaraga zose, dukoresha imbaraga zose. Mama Louis, nta kintu uri kubona, nta kintu uri kubona, nta kintu uri kubona. Uri kubona iki? Uri kubona Solange? Iyi foto urayizi? Irebe neza. Mana yanjye we! Uramuzi? Ntabwo nari nzi ko ari umugore wongerageze gutya we, yewe! Namubonye, namubonye, yari inshuti yanjye. Ndamupfundikira, bamufungiyemo hano kugira ngo adakomeza kugira ikibazo. Icara aho ngaho, niyo bamukoreye. Uriya muntu usanzwe umuzi? Ndamuzi cyane. Ayiga mana, nabonaga dusengana, ntabwo nari nzi ko ari wowe wakoreye biriya. Gusa ngira ubwoba. Nase muga, ko wankoreye biriya, ubwo ubu nkora iki? Nguhaye igihe ubwo umuti wo gutsirika ku buryo bitazongera. Nubishaka uzagaruka tumuhe n'igihano, tumuhe igihano, tumuhe. Ubwo ntiwamwica, uranica. Ntuzamwice. Oya, humura, ntabwo azamwica. Igihano. Njye ndasenga, ntuzamwice. Ubwo si igihano wamuha ni iki? Igihano wumva wamusabira ni ikihe? Azaza amusabe imbabazi Njye yenda. Azaza ansaba imbabazi gusa, nta kintu nakora, ntazamwice. Ese mugabe, ibyo bihano bimwe mu bihano utanga ni ibihe? Bimwe mu bihano ntanga, nshatse naguhana ukaza uri gusakuza uvuga ibyo wakoze, nshatse naguhana nkagusaza, nshatse naguhana. Ukanamwica. Ukaza ukivuga ku wo wakoreye nabi, ukamubwira ati: "Rwose mbabara, njye wabikoze," ariko ukabivuga utazi ko uri mu rushiko. Nshatse naguhana nkoresheje ibihano bitandukanye, nkakubabaza, nkagutera ihembe rikakuvunagura, ariko wenda sinkwice, ariko ukababara. None uwo muti umuhaye arawukoresha Uyu gute? muti rwiza, nugera mu rugo ufate amazi uyashyire mu base, abana mwese mu rugo mukarabiremo, ubundi muyamene imbere y'imbuga. Birarangiye, ndabategetse, mugende amahoro. Ndaje dusangire kano kayoga muri salo n'aba banyamakuru basome. Uwo muti awukoresheje nabi byagenda bite? Awukoreshe ni ugukaraba gusa, nta kindi. Ubwo nabirangije, ibintu byose ngiye kubirangiza. Ni icyo wabwira muganga gusoza? Muganga, urakoze cyane. Icyatumye nkiza iyi nda yari amezeho, cyo cyatumye umutima wanjye umenetse rwose, ndisanzuye, nza mvuga nti nje ngushimira, birarengeje ibyo wankoreye. Yarabizi ko agiye gushaka. Arabizi cyane. Umubyeyi musomeho. Ariko gusa icyo mukunde ni uko yambwiye ati: "Nzakwereka wabigukoreye." Aho none igihe kirageze, nicyo iki ngiki anyeretse. Gusa uyu muntu tumubabarire, nta kibi twamukorera nk'ibyo yifuje kunkora ngo mpfe ntabyaye umwana, ngo ave mu nda. Njye sinabimusubiza nk'uko yabinkoreye. Gusa muganga, urakoze, Imana iguhe umugisha. Muganga, turasoje. Nta kibazo, mugende amahoro. Mujye mubwira n'abandi bose, ari abari hanze, ari hehe, ntibazongere kuyoba. Hari abatwitirira bagakora imirimo idahesheje ibyo dukora. Mugende mubabwire muganga nyawe ukora ibintu bigaragara, utarya bififiko. None Mu bitangaze hose, mubyerekane Wa mugani kuko hari abantu batwitirira bakatwicira umurimo. Ugasanga umuntu abahaye amafaranga nimumuvuriye, bijya bibaho. Bavuye, bakoze ibintu bitagifite gahunda. None Rero ibyo dukoze tubikoze mureba. Si ubwa mbere tugiye tugaragara ku bitangazamakuru. Kenshi abantu twagiye tuvura nibo bagenda baduhigura kandi ko dukora ibintu bizima, bifite umurongo, dufite ibyangombwa. Ndumva rero ahasigaye Ariko wa mugani, icyo kibazo kimaze kuba cyinshi cy'abantu wenda muvurira bakabaca amafaranga, bikarangira mutabavuriye. Wa mugani, abo bantu bo ntabwo bazajya babangiza isura Tuzafatanya na yanyu? leta, abo bantu batwanduza isura, tujye turana n'abadafite ibyangombwa baba bashaka kugira ngo barye amafaranga y'abantu, tubikurikirane, kuko tuba tumenyereye kumenya gahunda zose uko zibari, ko abo bantu bahari. Ariko ubundi twewe iyo wagize amahirwe ukamenya uburyo utugeraho, ni nayo mpamvu nemeye kubaha karibu kugira ngo abantu bose bamenye uko dukora, bamenye aho bakwishakira ho ubushobozi, bajye batugana. Turaza kubaha nimero yacu noneho None bajye yego batubera. Wenda tujya no ku musozo, niyihe mpamvu ufashe kuri iriya nzoga, kuri uriya wamuherekeje, ugafata no kuri iriya idasembuye, ukavuga ati nabo bose basomeho? Iyo ugeze hano ku gicumbi rero, igicumbi cy'ababyeyi, ku babyeyi nta mwana ugipfa ku mubyeyi, ariko ugomba kugera ku gicumbi ukagenda wishimye, ari uwatuye tukamusogongerera akagenda avuye iyo uvuye ku mubyeyi wawe iteka ryose, niyo yaguha ikijumba kimwe ugakuramo, ugenda wishimye. Ntago nta n'umwana ubwaye icyo umubyeyi amuhaye. Wakoze cyane kutuganiriza. Sawa, namwe Reka murakoze. tukureke ukomeze akazi kawe. Murakoze cyane. Murakoze, mugire akazi keza. Yes, ni Umutako TV, ni MC Seti nk'uko bisanzwe. Dusubire mu biganiro bikurikira.